baba bihuje bihuje na ngoma site rero yatangarijeho nanone ubutumwa bw'abantu bakritika ko umubare munini hano hari hateraniye abantu bagera ku hejuru y'ibihumbi 200 ni benshi kabisa hejuru y'ibihumbi 200 aravuga ati ntago byantunguye kuba muri benshi gutya ntago bintungura kubera yuko mwarabinyeretse yuko mushima ibyo nakoze yego ku mbuga nkoranyambaga ibivugwa biba ari byinshi President Paul Kagame arashinjwa n'abantu bagiye batandukanye babarawo muri mu opposition uretse ko hariho n'abandi bantu bashobora kwanaliza simply to analyze atari kuvuga ngo ni bigarasha cyangwa se n'abaheza nguni cyangwa se n'abaki muri kampanye ye no gushimira no gushimira abaturage ko nabo bagira uruhare mu bibakorerwa barangiza bakana umurongo bahawe n'igihugu bakawubahiriza bakagira ibindi bintu nabo bafatamo initiative kugira ngo bigeze ku iterambere runaka provision iba yatanzwe na FPR cyangwa se n'ubutegetsi buriho mbere na mbere n'umutekano no gushyigikira abantu bafite iyo spirit yo kwiteza imbere ariko abandi bo bakavuga bati umukuru w'igihugu ntabwo ari gutanga imigabo n'imigambi nk'umuntu uri kwiyamamaza araza akavuga ati simwabibonye se ariko facts zirakora ati simwabibonye ukuntu buri muntu agira strategi ye yo kwiyamamaza aravuga ati twebwe gahunda ni ya yindi irakomeje ntabwo ajya muri detail ari kuvuga ngo nzubaka ikiraro nzubaka iki aravuga ati mwarabibonye ukuntu ibintu bigenda mushyire ku gikumwe ibindi muzabimbaze nyuma nimuramuka mu maya mahirwe ibyo twagezeho noneho tuzongeraho cyane ntabwo ibyo bintu akibivuga ibyo kwa ngo nimu mahirwe kandi abareba akaba tukuntu mungana akazi karakozwe ukuntu mungana ibintu byarangiye ahubwo mwebwe icyizere murimo kungirira murimo kunyereka urukundo murimo kunyereka aho nagejeje nkora nubwo ntarasoza nzakomerezaho dukore twachieving ibintu byinshi so umukuru w'igihugu rero ahangaha ikirehe yabanje kuvuga yuko urubyiruko ari rwo pfundo ry'iterambere yego bashishikariza nyine bien sûr gukoresha potential bafite kuba bafite amahirwe yo kugira ubuyobozi bwiza afite amahirwe yo kugira ubutegetsi butanga amahirwe yo kwiga kugira ubumenyi korocya imikorere ya business nubwo bwose ku rugero rwo hasi ntabwo birakunda neza ibyo ni amagambo yanjye bwite ni kritike zanjye bwite business so small businesses are not the commendable in Rwanda ndikubwiye buryo abantu bakora small businesses they are struggling either harabo bitwa bazunguzaye ntago ngiye kigikira ubucuruzi bwo mu kavuyo ariko ubucuruzi bwo kuri urwego rwo hasi leta yagerageje kureba ukuntu yabashyira hamwe kugira ngo bajye bacururiza mu masoko byitwa ubucuruzi bufite gahunda ariko ubundi bucuruzi nibwo bwawe bufite gahunda ubucuruzi buciriritse akenshi bamwe biranga bagajya gushakira mu bindi kubera iki umusoro uracyari hejuru hano mu Rwanda cyane kabisa hanyuma hari ikindi kintu cyitwa nka monopolisation cyangwa se kumonopoliza ugasanga ibi business binini bikogota isoko ku buryo za business ntoya ntabwo zapfa kumenera abantu nyine barasurviving babona amafaranga yo kuba byabatunga bakagira gute ariko business zidakura zikaguma kuri level ari cya kimwe inkuru n'ubundi akaba arizo zikomeza gukura yes ibi abakomeye barakomeza gukomera kurushaho ni n'ikibazo gihari no ku isi yose muri rusange muri politike ya kapitalisme yashinze imizi hirya no hino ku isi uzanga nyine abakire ariko bakomeza gukira abakene bo bagakomeza gutindahara nta miyaga ibirimo iyi si babwije ukuri niba ubona hari opportunity ushobora gufata ugakira
uzayifate itarimo kwica itarimo ubugizi itarimo ubugizi bwa nabi uzayifate utazuyaje kuko isi iri merciless to poor people cyane kabisa isi nta muntu ugirira umukene iyo udafite amafaranga umubwije kuri n'inshuti zirakureka n'inshuti n'abantu mwasangiye akacupa nabo waguriye nabo waguriye iyo utagifite amafaranga babona na koru yawe bakanga kugufata bakabaye agiye kudusaba bitanu agiye kudusaba icumi agiye kudusaba bibiri urumva so make sure you are categorized in somehow rich people because utari muri rich people ntiwatereta ngo byemere cyangwa se uri muri middle class byibuze guma muri middle class byibuze urumva kuko rich people utugiye kureba aba rich nyine ni urundi rwego mu Rwanda ni nabakeye mu Rwanda ni bakeye abenshi baba bari muri middle class umuntu ashobora kumpakanya akavuga ngo mu Rwanda ni bakeye ni modoka zihenze duhura nazo hano i Kigali uko azibara kose mu Rwanda habarurwa imodoka zitarenze 300,000 imibare mperuka ngewe yari 200,000 by'imodoka mu Rwanda rwose muhe mwaka muri 2023 ariko wambwa ntago zaba zigiye urumva so ubwo ngewe rero ndengejeho nundi nibindi 100,000 ndi gusipoza yuko niyo iryo barurisha mibare ryawe ryaribeshye reka kireho marije nini cyane nini cyane ibindi 100,000 300 rero by'imodoka iyo birebye izihenze zirimo uzikunyuraho ukikanga ntabwo zarenga 10,000 twebwe reka turacyabona imodoka turacyabona barabasi tugatangara tukabona ati dore imodoka imodoka nyine zirenze iyaje 260,000 by'amadolari hano mu gihugu niyo mpamvu uri kubwira ngo abo ba hano akenshi bafite izo modoka iyo ngiyo nyine ndi kubwira ihenze probability yuko nyirayo siyo yonyine abafite imodoka nyinshi zihenze muzabona uyitwaye siyo yonyine abafite abafite n'izindi sa naho ziciye mu bugufi mu gakeye kuko karubira n'ibiki byose ari impamvu zatuma nyine atunga imodoka zirenze izo bwizo ubutaka duturaho hano i Kigali cyangwa se mu turere twegereye yaba utw'i Kigali n'utundi twegereye i Kigali usanga ari metero kare 15x20 abakire ntago aho hantu habanezeza kuhatura kuko izo modoka dayeri zonyine tuvuze ntago zakwirwamo ahantu hari inzu aranaparikamo imodoka enye cyangwa eshanu gushyiramo na gapisine na pisine n'ibiki byose abagomba kuba bafite ibibanza nka bitatu byose ahari gutura nk'abantu batatu cyangwa bane akaba ari wowe wenyine uhatura ibyo bintu i Kigali bisigaye bigoranye so icyo ndi kuvugira ahangaha ni uko tugomba kurekonesa yuko ubukungu mu gihugu buracyareberwa mu bantu bake ntabwo buri leta ariko se no mu Rwanda gusa nyine nabikubwiye nahereye ku rwego rw'isi zi ntebe kuri ikurikira mu cyiciro yansubije muri middle class reka nsubire muri middle class ho gato urashaka kunjyana ntabwo nabyemeye urashaka kujya nija kujyana ntabwo nabyemeye so politike rero ya FPR amahirwe uko ndi kubibona sondaje ndebeye ku mibare gusa y'abantu baba baje gushyigikira umukandida wa FPR ni benshi ku buryo rwose ubu ngubu akazi nanjye nawe akazi kararangiye akazi kararangiye kuko ntabwo umuntu yabyuka saa saba z'ijoro cyangwa saa munani z'ijoro agiye gushyigikira umuntu ngo bizamunanire kurambikaho ntabwo byamunanira urumva so abitwa ba Frank twavuga ngo bakomeze umutima bashikame ukomperinze n'undi mukandida wigenga yego na Frank nawe he is doing the great job turaza kubigarukaho ariko icyo twasaba twebwe mu izina ry'abaturage bose kuko hariya nabonye ubuhamya butangwa n'abaturage kandi ujya gutanga ubuhamya nuko hari ahantu aba yaravuye akagera abanyabibazo ntago bavuga
ndi kubivuga uko biri nyine abanyabibazo hariya ntabwo ari we mwanya ntabwo ari we mwanya w'ibibazo ariko uyu munsi nabonye hari umuntu wagiye hari umusaza wagiye kongorera muzehe ibintu hari n'umukecuru mu minsi ishize nabonye yego hari ibintu nyine inkwakuzi zirabaze turabizi n'ubundi tuzagutora ariko aka kabazo kanjye uzakibuka uzakazirikane mu byambere umuzehe nawe akavuga ati ntabwo bizarindira kutera igikumwereka ibyo ngibyo urumva ikigaragara nuko Muzehe Paul Kagame azatorwa cyane azatorwa kuko rezilita zitandukanye n'izo ndi kuvuga zaba ari igitangaza nta nubwo simvuge ngo ntibishoboka kuko nyine wenda biri muri future ariko rwose ibimenyetso byose biraganisha kuko bidashoboka byose kuba atatorwa ntibishoboka ntibishoboka gutorwa nibyo bihabwa priorite ahubwo hagasigara kuvuga ngo ni ku rugero rwa kangahe bamwe bakavuga bati ni ku ijana ku ijana ijana ku ijana ryo ntirishoboka ntabwo ryashoboka rwose harimo abazasiba harimo bazarwara harimo abazatora Frank harimo abazatora Mpayimana ijana ku ijana ryo ntirishoboka tubyemeranyeho ariko gutorwa ko niba azatorwa icyo kintu ni challenge ku bategetsi bose bo ku isi abashinwa bagifite ku rugero ruhambaye kuba ubushinwa bufite population ubungubu babaye depasse par l'Inde ubuhinde bwarabadepashije kubugira abaturage benshi urumva ubu abahinde basigaye ari miliyari imwe n'ibihumbi 330 hafi 400 kandi icyo nicyo bari mu bihugu na miliyoni magana abaturage bakennye urumva yego urumva ubuhinde rero abakire ni bake si bakeya ariko ugereranyije n'iyo populasiyo abakire ni bake usigara ubona ari nka batatu cyangwa bane ku ijana b'abakire urumva no mu Bushinwa is the same case kandi mu Bushinwa ikintu gitangaje baracyagendera muri ntoza muri sisiteme ya sosiyalisme cyangwa se ibyo bitaga kominisme ni ukuvuga ngo ubutunzi bw'igihugu bwose biri supposed kuba busangira rero ugasanga harimo abamiliyarderi abamiliyoneri benshi ariko nubwo turi kubita benshi n'ubundi ugenzuye ukareba ngo muri miliyari imwe na miliyoni 300 z'abashinwa abakire n'ubundi ni bake ariko ugasanga nanone barakize pe yego barakize cyane uretse ko bamwe bagiye bahunga sisiteme z'igitugu zo kwa Xi Jinping abashaka ko abantu bose bafite imari bafite aho bahuriye cyangwa se bafitanye bagomba kugirana isano ni itegeko kubagirana isano n'ishyaka riri ku butegetsi iyo mutagiranye isano urabizi nka ba Jack Ma yigeze kuburirwa irengero mu minsi ishize ashaka kuzana utuntu two gucarenjinga Xi Jinping aravuga ati nubwo njyewe ntitwa umumiliyarideri ariko miliyari mufite ni njyewe uziyoboye izo miliyari zanyu ni njyewe uziyoboye yarabimwibutse ubu ngubu yasubiye ku murongo so izo politike zireze ahantu henshi ku isi reka mu Rwanda dusabe ubutegetsi buriho buzanakomezaho nyuma y'aya matora ko byibuze icyo kintu cya inequalities financial inequalities income inequality ego bazakigeho kabisa bazakigeho habeho provision yo guha amahirwe local businesses yego n'ibiki byose abantu bakore abanyarwanda ni abakozi abanyarwanda bakunda kugaragara neza abanyarwanda bakunda kwambara neza bakarya neza bagatemberera ahantu heza abanyarwanda ni abanyamyiryo kandi imyiryo igendana n'amafaranga rero challenge urubyiruko rwinshi rufite ni uko rushaka gusa neza kandi nta mafaranga afatika rufite nta sosi y'amafaranga barimo kubona business yonyine iri kwemera ubu ngubu ni ubutubuzi abantu bari gukora bikemera ni abapasiteri bo baprofitira mu byago simvuze bose ariko benshi baprofitira mu byago
ibintu bitameze neza bati nyakwiri kubajyaho ni mutura we mutura we ni ubuzima utazababwiza none duce abakadutura iyo ngeze kuri iyo ngingo mvuga ibintu byinshi njyewe nisabire sinzi n'ibijwi ryanjye rigerayo hariya ntuza ariko nisabire rwose ikintu cyitwa koroshya business zikiri ntoya zizamuka yego kuko hari siroga ivuga ngo umuturage ku isonga iyo bavuze umuturage ntabwo ari umuturage w'umukire ku isonga ni umuturage wese w'umunyarwanda najya ku isonga yemye harimo n'abazatora Mpayimana harimo n'abazatora Frank nabo still n'abaturage bagomba kuguma ku isonga urumva so mu gihe cyose umuntu yagerageje gushaka imbaraga zo gukora kandi bakobwa bahora bakangurira n'abantu kuvana muri ibintu by'umusoro byatwara iki bagabanyije bakuyeho runaka kuko hari ibindi bihugu wenda umuntu ashobora kureberaho nko mu Bugande bashobora kubyoroshya bakavuga ati business itarengeje igishoro cya miliyoni zingahe cya miliyoni eshatu cyangwa se zingahe ntabwo isora tuzatangira kugusoresha tubona ko hari aho ugeze umaze kubyimba urumva ibyo bintu babizanye mu Rwanda byabatwara byafasha n'izo business n'abantu bari hasi nabo kuzamuka kandi umuturage azamutse n'igihugu reka kiba kirimo kirazamuka ejo bundi wakurikiye debate ya ntuza ya Trump na Biden narayikurikiye Trump ni kimwe mu bintu buriya Trump ntabwo yari afite n'ingingo zadanje cyane Biden Biden nawe yari afite ingingo za hatari ariko ikibazo ni uko yanyuzagamo agasinzira nibyo yateguye kuvuga akabyibagirwa ariko ubundi Trump yari afite ingingo imwe ikomeye yaravuze ati kuva Biden yafata ubutegetsi yakoze ibintu biri na kwimino yakabaye abifungirwa yazamura imisoro gute se bashyiraho umusoro n'ibiki byose Biden akiregura akavuga ati umusoro ngewe nawushyizeho kubera ko hari ibibazo wowe wasize yego nshaka kugira ngo ati wowe ikibazo gikomeye yashinjwaga Trump ni uko mu mateka ya Amerika ari mu bategetsi basizeho umwenda uri publike munini umwenda munini wa leta aravuga ati rero kugira ngo mpangane no kugabanya uwo mwenda nyashyizeho umusoro munini Trump we yaravuze ati njyewe ni mu ntora niba ntora ngiye nzakwereka umusoro nzongera nkukubite hasi kuko iyo umusoro uri hasi abashoramari bashora imari abanyamerika bashora imari hanze y'igihugu bahita bahaza bakayishora muri Amerika urumva akazi kakaboneka ku banyamerika benshi urumva n'uwo musoro uri kuvuga ngo nawugabanyije mbona amafaranga menshi ubwo igihugu gishobora kwinjiza amafaranga menshi aruta wa musoro twari gusaba abaturage which is practical anyway on the earth ahantu hose wabikorera ku isi ibyo bintu biri logique birumvikana so we implore the government izaba iriho nyuma y'amatora yego please barebe kuzatekereza kuri ibyo byo boroshye ikintu cyitwa ubucuruzi abantu bacuruze babona amafaranga hanyuma nibamara kuyabona nabo abanyarwanda n'abanyabwenge ndabizi bazayashora mu bindi bintu bisa naho bifite biri seriye noneho ngo nibajye mu bucuruzi buri seriye bazasoreshwe nabwo mu misoro iri feya maze urebe niba abanyarwanda badatera imbere ibintu byo kuvuga ngo turasigiriza Kigali isa neza n'ibiki byose ariko nurenga kuri Kigali noneho iranabyoroshya abantu bose hano Kigali ni imisozi gusa imihanda myinshi inyura mu mpinga z'imisozi uzabirebe imihanda myinshi binyura mu mpinga z'imisozi mu mpinga ni ukuvuga ngo ni hejuru iyo uvuye kuri kaburimbo iri principale uhita utangira kumanuka muri za gobyore uko umanuka
ni kugera ku nzu zisa naho zikanyakanya zegereye kaburimbo nini ukumanuka uhita ujya mu tugo byori gobyori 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 ariko baraduhagurukiye turatuzuna twa oya baraduhagurukiye cyari twinshi twinshi izagorana ko bahita batuvana aho burundu ariko biri mu nzira ko bagenda ntabwo binashoboka ntabwo bishoboka kandi ibyo ndi kukubwira ifu kubanza twemera yuko utwo tuzuduhari twemera yuko abo bantu ari abanyarwanda yego noneho aho kugira ngo dushyire imbaraga mu kubumvisha yuko bo bateye icyugazi mu mujyi bashyirirwe amahirwe yo kuba nabo utwo tuzu batwisenyera nta muntu ujya gutura muri Gobyori abishaka wa mfurere tujye tubyumvikana ntabwo baba babishaka afite ubushobozi yakubaka ibindi bintu bitari yo Gobyori kandi buriya abanyarwanda dukunda pride byaba byiza umuntu yubatse aho yari yarubatse ka Gobyori akahazamura indi nzu akazuza akazu nari mfita none akabiri bwo buhamya tujya tubona katwizere ko bazabikora tujye kuri Dr. Frank Habineza ndetse muzaye ntabwo tumwumva tubanze twumve kubona bonaga masasa nkadusiga batwaza gusigamo video zabo cyangwa se tukabanza twumva oya reka tubikore gutyo bivuze yego katubanze tuvuge kuri bose tuze gusigaho ama video zabo bagenda bavuga yego rero perezida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Dr. Frank Habineza mu migabo n'imigambi murabizi ko amazi iminsi agenda mu turere dutandukanye imigabo n'imigambi yagiye abwira abaturage uyu munsi rero nuko mugenzi wanjye Trésor yari bikomojeho ubwo yari ari mu karere ka Rusizi na za Nyamasheke yavuze ko nagira amahirwe yo kuba umuyobozi w'igihugu azasinya amasezerano yo kudafunga imipaka mu bihugu bihana byo mu karere bihana imbibi urumva rero ni ishu iri seriye iyo nkunda Frank Habineza arimo aratanga challenge yego aracharenginga kabisa umutipe uretse ko wenda popularize nyine atayinganya na president Paul Kagame Paul Kagame afite ibigwi byo nyine iyo bavuze ngo umuntu yahagaritse genocide icyo kintu cyonyine gihita kikwereka ko nyine gihita kigutsinda ugahita witahira akarenze no kuzana ubumwe u Rwanda rwari rwarapfuye umuntu araza aravuga ati akuka karwo ka nyuma reka ngahereho hari ibintu bita kukugira gupompa umutima w'umuntu urumva akagira gutyo umuntu yapfuye gushitura agashitura ugasanga umuntu yapfuye ukana uretse ko ari ukuri ibyo bita busha busha ugahuhamo ukamwongerera umwuka ni nka byo yakoreye u Rwanda ibyo rero ibyo bintu iyo ubikoreye umuntu ahita kwandika ahantu akavuga ati I owe you my life u Rwanda birasa naho rufatwa nkaho rwo winga the existence to his excellence urumva kandi koko yarabikoze urumva ibyo bintu nyuma yo kubikora arenzaho nibindi byo kuruha isura rufite ubu ngubu urumva u Rwanda nubwo rwaba kritike ijana kuri indi bakakritika ibiki n'ibiki n'ibiki at least umuntu wese urukritika azi neza yuko hari ahantu rwavuye mu myaka 30 rukanagera kandi tukemeranya neza yuko ari ahantu hake bishoboka cyane ku isi ni hake kabisa iyo mpamvu rero urimo kubona n'abandi icyo kintu rero iyo gihuye na Frank Habineza ufite strategi zo kubaka igihugu akunda igihugu uriya mupapa njye naramwiyumva ibitekerezo bye I personally nakwemeza neza ariko akunda igihugu yego urumva ni umuntu warwaniye iyi mirimo ya politike nubwo semerutse kumva ari documentaire France 24 yakoresheje abantu hano mu gihugu urubyiruko ruri kuvuga ati nuse tuzatoye Kagame twatora ndeko ngiye mfite imyaka 28 natangiye kumenya ubwenge ari we mutegetsi nta wundi nzi abantu bose bafite imyaka 35 cyangwa 35 ni wari abantu yego urumva ntabwo bazi ubundi butegetsi n'abantu bafite imyaka 32 umubajije ngo perezida witwa Bizimungu hari speech ye wibuka ntayo yakubwiye kuko izo speech zizwi n'abantu bafite imyaka 40 kuzamura urumva so rero hari generation yitwa Paul Kagame generation urumva iyo abantu bazi Kagame gusa
niba barimo kujya nibivugira ku gipfuzo eh rero Frank ahanganye n'ibintu bikomeye ahanganye n'ibintu bigoranye ko byapfa gushoboka eh ariko avuga ingingo ni n'ibyo twari ko avuga ingingo ziri serie undebera iminota zo dusigamo iminota ihagije iminota yagiye dushatse twavuga no kuzina inkuru kuko turaze kumusigamo wowe abi Frank icyo twa ngiye nashaka kugaruka nuko buri hari ukuntu umuntu aba adashaka kuvuga ibintu mu buryo butomoye bweruye n'ibiki byose nawe ni umupolisisi urumva akavuga ati ngiye nzashyiraho amasezerano mpuzamahanga abuza ibihugu gufunga imipaka ayo masezerano nubwo se Frank ari umudokteri ariko arabizi neza yuko ibihugu bijya gufunga imipaka buriya biba bifite impamvu kandi zumvikana ayo masezerano rero aho yaba yasinyiwe hariho hose ntabwo wabuze igihugu gifite impamvu gufunga umupaka ntabwo wakibuze icyo ahubwo abashatse kuvuga ni ukuvuga ngo nateza imbere imikoranire cyangwa se imibanire nkirinde ibintu nubwo twari nta zibana zidakumenya amahembe yanabivuzeho ayo ati nkirinda ko byagera ku rwego rw'uko ingaruka ziza gukandamiza umuturage kandi ibibazo byabaye mu banyapolitiki buriya abaturage baragowe nibo birangira bagizweho ingaruka n'ibyo bibazo ibintu byabereye ahantu abategetsi babiri bashobora kuba batari kumvikana cyangwa se hari deal bari gukina ntizagenda uko bashaka none birangiye bivuyemo icyemezo kigiye kwafekta abaturage b'ibyo bihugu byombi numva rero ari ibintu bigoye reka kuko Frank atubuze kumusigaho ari akaza kuvuga byinshi abantu bakomeze kudukurikira baraza kubibona reka twigire ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB aho rwasohoye itangazo kuri uyu wa kabiri tariki 2 Nyakanga uruvuga ko rwatangiye gutanga serivisi enye zarwo binyuze mu rubuga rw'irembo yego irembo ni urubuga rumaze kuba ubukombe mu gushakirwaho serivisi kandi mu buryo bwihuse njyewe nshima cyane umuntu rwose wakoze irembo umupapa witwa Israel rwose njyewe I salute n'igihugu cyamuhaye uburenganzira cyangwa se n'ubushobozi bwo kurikira mu bikorwa so RIB atubwira izo gahunda ukuntu izari zo hari icyemezo cyo kohereza umurambo mu mahanga rero harimo icyemezo cy'imyitwarire myiza yego icyemezo cy'imyitwarire myiza icyemezo kimenyekanisha by'ibyabuze yego bakunda babuze ikintu kumenyekanisha ibyabuze cyangwa byibwe hakabaho n'icyemezo kindi cyo gukurikirana imwaho ibyaha umuntu akurikiranwa aho ibyaha izi serivisi zisanzwe zitangwa bisaba abaturage kuba aribuze kwigira kuri RIB ariko ubu ngubu babyoroheje ariko si nuko wenda umwanya mbona watujyanye twari kubivugaho sinumva wenda ko umuntu wowe tuzabwira Thierry aze Dr Thierry aze abitubwire kubitubwiraho neza ukuntu ubundi bimeze rero kubera iminota ntago bidukundiye ko tubuze kuvuga amakuru yose ariko ku munsi w'ejo bikunze twa ejo twayasubiye uretse ko nta n'ayandi yari asigaye cyane uretse uwo mugabo witwa Leonidas n'ubundi RIB yakurikiranyweho icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi RIB irimo kumukurikirana hakaba hari n'undi musore w'imyaka 20 nawe basanze muri Kagugu ngo ni muri Gasabo niba ntibeshye Kagugu yo tuza oya Kagugu buriya iri muri Kinyinya umurenge wa Kinyinya harimo karagaragaramo ibyaha by'inuza by'uguhohotera abantu by'ubwicanyi kuko hamaze hari umukozi wa RIB wahiciwe noneho n'umuturage usanzwe ngo imyaka 20 ibyo bintu rero ariko uyu nguyu ngo urimo kwica wapfuye nawe ngo yari ari muri bariya abantu bakora urugomo ahubwo we ngo baje ibyo bari bibye ntibabyumvikanaho ahubwo we ubwo abandi ubwo babishwaniye bahita batuma uko byamera kose ikagugu hakazwa umutekano ni mu ntambwe bigira ugiye kwa muzehe buriya abantu bikagugu baturanye na muzehe urumva rero bagomba ahantu nk'aho ngaho rwose umutekano waho iyo wumvise ngo ntabwo ari sawa wibaza bimeze bite reka tubashimire